Nubwo bari bambaye jama, umukobwa yunamye, umukobwa yatakaga n'umugabo. Hari ukuntu umugabo nawe yatakaga nk'umugore, ngo agataka nyine cyane ngo ufite igituba kiryoshye, ngo uri baba we, ngo ushanga uri nimero ya mbere nyine, basakuza wajya bari nko mu nzu zabo. Umva, nawe nagenda bumviriza nkozo, numva nashyuka, mpita mpamagara umuntu duhurira mu rugo. Yego. Okay. Wowe mu buzima bwawe ntabwo urabonwa n'abantu umugabo ari kukurongora se? Ah, bibaho cyane, yego. Twari babiri ariko twese araturongoye, yego. Yarababonye biba Kuko ngombwa ko mwese hari ukuntu barongora? umugabo turota turota turota, bana mwajyanye namwicaye hejuru nyine, tugumya twota ariko ari no guswera, yego, ari akari agaturuka yarantunguye, namwicaye hejuru tukajya twinyonga ukuntu arimo arayicumita, irimo nyinyongera, nyivunira, nta bintu byo gusakuza nyine, nihanganye, uburyohe buranyicaye ko nyine ndihangana, yego. Okay, mbere yuko dukomeza ikiganiro, tanga nimero zawe, umuntu uzashaka kukuvugisha abanza kubona. Bibaye ngombwa ko wakwikinisha, wabikoramo gute? Bibaye ngombwa, ntafata karoti. Wafata karoti? Yego, nafata Ukayikoresha mu buhe karoti. buryo? Eh? Ibyo bintu impamvu mbivuze, okay, unabikomojeho fresh. Njya numva ngo abantu bibarikinisha bagakoresha karoti. Ese ya karoti uyikoresha gute kugira ngo ube wayikoresha mu gihe uri Urabona kwikinisha? karoti nka kuriya, harya hagana hepfo.